abantu benshi bakomeje kunyandikira inbox, abandi muri commentaire bambwira ko nabasobanurira uburyo iyi application ya Cashkick ikoramo. Abenshi banagaruka ku kuba iyi application itemerewe gukoreshwa mu Rwanda nk'uko mubibona ahangaha kuri no screenshot. Ni ukuvuga ngo iyi application ntago yemerewe cyangwa se ntago mu Rwanda hafite access, ariko hari uburyo ushobora kuba wakiconnectaho ukaba wabasha kuyikoresha ndetse ikakubyarira amafaranga, ikaba yakwinjiriza amafaranga. Mbere yuko dukomeza, niba utaramfollowinga kanda kuri ako gasaraba k'umutuku, umanuke hasi kandi kuri like, ujye muri comment umbwire ikindi kintu nazagufasha cyangwa se icyo nagusobanurira muri video yacu izakurikiraho, ndetse niba iyi video uyikunze ukoreshe ya uyisangize n'abandi. Tutize ibyo magambo, iyi application ya Cashkick ni application ushobora gukoresha ugakora survey cyangwa se uburyo bwo gukoramo survey bikaba byaguha amafaranga. Nkuko ubibona, iyo winjiye muri Chrome cyangwa se muri browser ndi ukoresha kandikamo cashkick.com, bahita bakuha ino message kubwira ko iyi application itemerewe gukoreshwa hano mu Rwanda. Ariko icyo si cyo kibazo, ahubwo icyo usabwa ni ukuba ufite iyi application ya VPN Super Unlimited Proxy, ukiconnecta kuri iyi application ya VPN kugira ngo ubashe gukora uri mu Rwanda ariko umeze nk'umuntu uri mu mahanga. Iyo uconnecte kuri VPN yawe hano, iyo umaze kwifungura iyi application ya VPN winjiramo, ukahitamo igihugu uri bwiconnecteho. Ngiye nahisemo kwiconnecta kuri New York. Iyo umaze kwiconnecta kuri icyo gihugu rero uba ugiye gukora nk'umuntu uri muri New York kandi uri hano mu Rwanda. Ibyo ngibyo iyo umaze kubikora ugahita ugaruka muri Play Store muri Chrome yawe, ugafungura cyangwa ukarefreshinga ya Cashkick, urabona ko ihita ifunguka kubera ko ahanga bahita babara nkaho uri umuntu uri mu gihugu cyo hanze n'ubwo waba uri mu Rwanda bitewe nuko twakoresheje VPN. Iyo umaze kwifungura rero ari ubwa mbere bagusaba kwiyandikisha cyangwa se gukreate account. Ngi impamvu ifungutse gutyo nuko account namaze kwikreate cyangwa se nsanzwe nyifite. Ariko iyo umaze kwifungura urakreate account yawe bitewe ushaka create ukoresheje email cyangwa se ubundi buryo, ubarangiza ugakora login. Iyo none ukoze login nibwo ibigaruka bimeze gutya. Iyo umaze kwinjira muri ari ubwa mbere, ikintu cya mbere ukora kugira ngo unafungure za survey cyangwa se za task ugomba gukora, nkuko ubibona urabona ko ziri locked, bakwereka hano iminota yo survey bumare n'amafaranga iyo survey iri buguhe, ariko urabona ko ziri locked. Kugira ngo izi survey zifunguke nuko ugomba kwanza gukora kuri kano kantu ka complete your profile, kugira ngo ubanze wuzuze profile yawe cyangwa se utange imyirondoro yawe. Iyo wakanze hambere barakwereka ko nukuzamo amazina yawe. Hano uraza uzuzemo amazina yawe, warangiza bagahita bagusaba zip code. Iyi zip code wuzuzamo, nge nashyizemo iyi ngiyi kubera ko ndi kwiconnecta kuri New York, nawe bitewe n'igihugu wiconnectsemo ushobora gushaka zip code yaho ukaba wayishyiraho. Hano hakurikiyeho uruzuzamo igihe wavukiye cyangwa se amatariki yawe wavukiyeho, nabyo wamara kubyuzuzamo ugakanda next. Hasi hari akantu ka next bitukandaho kugira ngo ukomeze ujye ku yindi step ikurikiyeho. Wamara kubyuzuza ukagenda ureba ibindi bagenda bakubaza. Hano urahita uhitamo gender yawe, ni male cyangwa se female. Hano ugahitamo niba uri wenda uri wo muri Latino cyangwa se Spanish, aho uturuka, kuko nta namwe muri aho ngaho ngiye nahisemo no, bitewe nawe aho uherereye cyangwa se aho uturuka ushobora kubishyiramo. Hano race cyane ni nk'uburyo ugaragara cyangwa se isura yawe icyo uri cyo, ugahitamo hano ugahitamo relationship status. Hano ugerageza kuzuzamo bitewe n'amakuru akwerekeyeho niyo uri gutanga. Nuvuga ngo bino bya affecta uburyo uzakoramo survey cyangwa se iyo bagiye kuguha surveys uzakora cyangwa task uzakora, barebera ku buryo kuri uri wenyine ku makuru watanze. Niyo mpamvu hano kugira ngo tell us about yourself, no kwivuga we ku giti cyawe, amakuru uzatanga niyo azafecta nibyo bazajya bakubaza cyangwa se na task uzajya uhabwa. Ugakomeza hano no umushahara winjiza nko mu mwaka, niba uri munsi cyangwa se uri hejuru bitewe ni range bakwereka hano, ukabivuga nabyo ugatanga amakuru. Ugakomeza ahangaho ukura amafaranga cyangwa se muri aka kanya se current employment status, like amafaranga winjiza aboneka gute, n'ahangaha source of income n'uburyo winjizamo amafaranga, nabyo ukabyuzuzamo. Ugenda utikinga bitewe n'ibyo ubona bijyanye nawe ubwawe ku giti cyawe, nturebere ku byo nge nagiye noza ko dushobora kuba tutabihuje cyangwa se wenda
iyi video nayikoze kugira ngo mbereke mbasobanurire uburyo ushobora kuba wafunguramo iyi application ndetse ukayikoresha. Iyo umaze kwemeza ibyo bakubaza ukanda next ugakomeza. Hano no kubaza niba hari akanyamaswa waba woroye. Ngiye nta nyamaswa noroye, nanditsemo ko ntayo. Ugakomeza ahangaha ukavuga niba hari umwana ufite umukobwa cyangwa umuhungu ndetse n'ikigero yaba arimo cy'imyaka urabireba. Niba hari ufite ukareba ugahitamo. Niba ntawe urahitamo ako kambere kavuga ngo none of the below ugakomeza. Ahangaha no kugira ngo utange amakuru akwerekeyeho. Turakomeza hano ukaza ugahitamo niba wemerewe gutora nabyo ukabyemeza. Hano ukemeza niba uri umudemocratic cyangwa se republican cyangwa independent muri politiki, nabyo ugahitamo. Warangiza nabyo ugakomeza ukanda next kugeza igihe biraba birangiriye. Urabona ko tugeze ku kanyuma. Hano ugahita iyo umaze gukanda kano kanyuma biba birangiye, umaze gutanga amakuru cyangwa se umaze gutanga umwirondoro wawe, umaze kuverifyinga ya profile yawe. Iyo umaze kuverifyinga profile yawe rero ikintu bifasha nuko za survey wari ufite cyangwa bari baguhaye babonaga ziri locked zita zifunguka. Ndetse iyo umaze gukora survey bahita baguhereza $1 ry'ikaze. Nkuko bibonye bahita baguha welcome reward cyangwa se bakakugrantinga $1. Hano survey urabona ko za survey zose zahise zifunguka. Ushobora kwinjiramo ukaba wayikora, bakakwereka n'amafaranga bariho ku ruhande yawe ushobora kwinjiza bitewe n'iyo survey umaze kuyikora n'igihe biri bumare kiba kiriho. Noneho iyo umaze kuyikora rero wamaze gukora za task bakubazaga by'umwirondoro wawe, urabona ko ushobora accessinga n'ibindi byose. Hano harimo na game ushobora gukina kuri abantu bakunda game. Hano ushobora gukina game ariko uninjiza n'amafaranga. Nkuko bigenda nkuko uri kubibona hano aba ari amafaranga ushobora kwinjiza bitewe n'iyo game umaze kuyikina. Iyi application rero iyo umaze kuyikoresha amafaranga cyangwa se umaze gukora survey, minimum amafaranga ushobora kubikuza makeya na $10. Ayo $10 uburyo yabikuzamo uyabikuza ukoresheje application ya PayPal. Ngo ngo iyo umaze gukora survey ukaba wageze muri ya $10 ushobora gukora ushobora kuyabikuza ukoresheje PayPal. Urabona ko iyo uje hano muri my cash uhita unabibona amafaranga umaze kugezamo. Urabona ko ngiye mfite irya $1. Urabona ko banabikubwira ko minimum balance yo kubikuza. Hano ngerageje gukanda kuri cash out, minimum balance yo kubikuza na $10 uba ushobora kubikuza kugira ngo ubashe kuyabona kuri PayPal ya account yawe. Hano urabona ko izi ni za game ushobora gukina n'agaciro k'amafaranga. Urabona $225, $185, $200. Ni ibyo ngibyo. Ku bindi bizakurikira cyangwa se ku kindi kibazo wagira, wajya muri comment section ukanyandikira cyangwa se ukaza inbox yanjye ukanyandikira umbaza icyo ushaka ko nagusobanurira muri video yacu ikurikiyeho. Murakoze, ntibagirwe gukanda follow.